Niba ukunda My Heart, ibi ni ingenzi kuba wabimenya, ukamenya impamvu My Heart igeze kino gihe itarasohoka. Ese ngirasohoka cyangwa ntabwo iri busohoke? Turabasuhuje rero, turabizi mutwumvira ahantu hagiye hatandukanye, ubwo ni mu mpande enye z'igihugu, mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba. Turagira ngo muduhe umwanya muto tugiye kumara hano tubabwira ibi ngibi, impamvu My Heart mutarimo kuyibona. Ndagira ngo niba uri musha hano ngaha, ubanze ukande subscribe, ubundi wibuke gukora ku nzogera kugira ngo byinshi birebana na My Heart ujye urahita ubibonera ku gihe. Nkaba ndi umwe rero mu batunganya amajwi n'amashusho kugira ngo My Heart ize kuba yabageraho. Kuri uyu munsi rero bampaye message yo kuba nabagezaho. Ni message nahawe na Daddy Killaman cyangwa se Yannick, bitewe n'ukuntu waba ushaka kumwita. Abantu benshi rero mwari mutegereje ko mubona My Heart, gusa ntayo iri busohoke. Ntabwo iri busohoke kubera ko uyu munsi twagize akabazo ka tekinike. Twari twamaze kuyikora, My Heart yari iteguye neza, gusa kuri uyu munsi mashini ya Killaman ibitseho videwo yaje kuba yatakwa na virusi, biza gutuma rero iyo virusi bayikuraho. Yatwaye umwanya utari mutoya, ndetse biza kurangira ibyari biri ku mashini byose bisibwe, haza kugenderamo na episode y'uyu munsi. Gusa nk'ibisanzwe, ibyacu nubwo bitinda ntabwo bihera, turi buze kubarebera nimba biri bukunde. Gusa amahirwe ari 90% ni uko My Heart muza kuyibona ejo ku isaha y'isaa 4 zuzuye neza. Icyo musabwa nta kindi, ni ukutegereza, ubundi mwihanganye nk'uko musanzwe mubikora, maze tukazabahereza My Heart yanyu nk'uko bisanzwe. Ikindi kintu rero, baje kumbwira yuko ngomba kubahereza akantu k'agatangazo. Murabizi neza ko My Heart nubwo yarangiye, hari case yarangiye zidasobanutse. Izo case rero abantu bagiye kuba bazitangaho ibitekerezo, harimo nka case yo kuba Kasha yaraziye Yannick. Kuri ubu ngubu rero Yannick agiye kongera guhangana na Kasha. Abantu baje baratanga ibitekerezo kuri iyi case, bakwibaza ngo ese mu gihe Yannick yaba yongeye gufata Kasha, yamuha amafaranga cyangwa se yamwikiza burundu? Nanone kandi uwitwa Devu arashaka kuba yatera ivi mbere yo kuja kwiyereka ababyeyi. Ese ni iyihe nama wagira Devu? Ni ukubanza agatera ivi cyangwa se ni ukubanza akiyereka ababyeyi? Ngira ngo ibyo ngibyo murabyumva. Nanone kandi indi case ni case ya Betty n'umugabo we. Kuri ubu ngubu rero Betty n'umugabo we bameranye nabi. Ese niyo nama wagira Betty ukomeje kuba yagorwa cyane muri uru rugo? Ndetse na Nana nawe ashaka imbabazi kuri Bobo. Ese niyo nama wagira Bobo kuri Nana? Ese uri Bobo watanga izi mbabazi? Tuzongere dusubire.